ntabwo ari iry'amagambo. oya, ijuru ni ukurikorera. ni ukurikorera. kandi kurikorera usabwa kunyura muri ibyo byose. Arabagutera urukundo ukarugira n'ahadashoboka. yego, kwihangana ukakugira aho bigoye, ugakizwa ahantu ubona haruhije gukirizwa. ni uko nguko inzira ijya mu ijuru imeze. kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo ni inzira ifunganye. impamvu ifunganye ni uko ibyo bintu biragoye. niyo mpamvu uzasanga umuntu avuga ngo jyewe nibabarira iki abantu, ndashaka kwimenya, nta muntu nshaka akanyinjirira mu buzima, nanjye ntawe nshaka kumenya ibye, ariko uko siko gukiza. ikibabaje n'abakristo barabikora. basi iyo ari ababisi babikora, utegereza kwera imbuto kugira ngo ahubwo gukizwa ni ukuba ahantu hakorerwa ibyaha kandi ntubikore nka Loti. ni ukuvuga ngo rero ntabwo uzagaragaza urukundo kuko uri mu bantu bagukunda gusa. none se n'abapagani siko bamera. umuntu ahurira n'abandi mu kabari, yari afite gahunda yo kunywa icupa rimwe akaza kuhava anyweye 8. undi amubwira ngo baguhe, undi amubwira ngo baguhe, ukabona barakundanye. ugasanga indaya zitoye umurongo zigiye gutega zose, ikigurupe n'abantu ijambo, hanyuma umwanzi akaza agakura ijambo mu mitima yabo ngo kugira ngo bigende gute. rero abo bantu baba bafashe igihe bakaryumva pe, baragerageza bakaryumva, uzabona mu masengero baryumva, ariko noneho nubwo baryumvise Satani ahagaze ku rugi. ikintu abakora kugira ngo rero badakizwa, kugira ngo mbese bamere nk'aho baze gukora ubusa, dore ngiki, kugira ngo batizera ngo bakizwe. kandi ntabwo mu ijoro hazagira umuntu akijijwe. biva kugira ngo ukizwe ni uko ufite ijambo ry'Imana, kandi icyo ijambo ry'Imana rikubwiye akaba ari cyo ukora, apana kurishyira mu mutwe gusa, uyiboroke gusa kugira ngo kuko Imana itubwira nubwo gukunda n'ahandi ubona bidashoboka. ugakunda nta muntu ubona ugoye. ugakunda wa wundi uzasuhuza akimyoza. kandi nta kintu gusa ntabwo wagukunda, ntabwo umujyamo, nakubona arakwimyoje, ukabona araciriye, cyangwa wajya kubona ukabona uramuvugishije arakwihoreye. abandi bose kubuhanura cyane ntabwo Satani abitinya. oya rwose. nta nubwo kuburirimba cyane ukageza hejuru ariyo bituma gutinya. Bobi Wine araririmba, n'abandi barakidube bararirimba, Bruce Melody bararirimba, akamara amasaha menshi, cyangwa akagenda atwara Bibiliya abantu bose bakayibona, cyangwa akagenda Imana iri mu bahanuzi gusa nibo bareba nibo berekwa, ndetse n'ibyo kunywa noneho bakabona kubizanira umuntu ngo abone kubifata. abahungu bitegereje baravuga ngo nubwo ari ibiryo byiza, turazibona n'inkoko zikaranze kizungu, turazibona hariho mayoneze, turabibona amasarade, reka sinakubwira ibintu birakomeye, ariko kuko babanza kubikoreraho imihango ku zindi mana tutazi, twebwe ibyo ngibyo kuri twebwe biranduye ndetse byaduhumanya. none kubw'iyo mpamvu aho kugira ngo dusuzuguze Imana yacu twamenye, dutangire kurya ibyo kurya byaterekereweho babanje guhonga mu maboko y'izindi mana tutazi. twebwe iki kintu wavuga ngo koko iki nakiretse ku bwa Kristo, nubwo cyari cyiza, nubwo nanjye cyari kimbereye, nubwo nanjye cyankorera nk'abandi, ariko ndakiretse kubw'uko namenye Kristo, kubwa Kristo uri muri jyewe, kuko iki kintu wakireba nabi, kuko iki kintu kitamunezeza. iyo uvuze ngo gira urukundo ukarugira, niyo uvuze kugira kwihangana ukagira kwihangana, niyo uvuze gufasha ukagira gufashanya, niyo uvuze kugwa neza ukagwa neza, niyo uvuze kubabarira ukababarira. mu yandi magambo nk'umwanzi wawe urumva akaza kugusaba ibyo kurya ukabiba, kuko nyine uzi ijambo ry'Imana ukabisohoza. ariko uzasanga hari abantu bacuruza ibiyobyabwenge, ugasanga abantu barakize, ugasanga abantu bubatse ama etaje, abantu bagenda mu modoka zihenze, abantu barambara imyenda y'igiciro cyinshi, ariko ibyo bintu batunze ahantu babikura ni mu mwijima. nawe ugasanga ubwo bwenge bakoresha urabufite, nawe ugasanga gucuruza ibiyobyabwenge wabishobora. ndetse no kubona ababikugezaho ngo nawe ukore iyo bizinesi wababona. suko udafite ubwenge ko ari igihombo bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose bitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu.
nguwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko bituboshye intambara mubona ziriho, ibintu by'ibyago byose muri kubona n'ubukene n'ingorane, ni uko dukwiye gutwara ubutumwa vuba vuba isakaza twigira mu ijuru, kuko niho yaduteguriye amazi meza, amazi TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri mu bice bitandukanye. Ntabwo ugiye kuvuga ngo abari hehe na hehe, ahubwo aho muri mwese muri kumva ikiganiro cy'uyu munsi wa none, turabashuhuje ubasuhuza nta wundi ni Dufatanye Eric nk'uko bisanzwe. Ndabakunda cyane kandi ndanabashimiye uko bwije n'uko bukeye muhora mutwereka yuko mudukurikirana kandi muduhumuriza, mudushyigikira, yaba abandika turabashimiye, yaba bakoze subscribe n'abasharingira abandi kugira ngo bumve ubutumwa. Imana mu ijuru ibaho umugisha. Tugaruka n'umubyeyi wacu uyu munsi muri studio ya Be Careful. Murabishe ko ubushize twaganiriye nawe, mwabonye ikiganiro twakoze, tunavuga ko ari iki kize gupfa, ariko Imana ikomeza kuducinzira, turacyagaruka, turacyabona uburyo. Rero tugira ngo n'ubundi tumusabe kugira ngo yibwire inshuti ze, anabasuhuze. Ikindi hari n'abantu baba batamuzi cyangwa ubwami bagiye kureba kuri Be Careful TV, abasuhuze ubundi dutangire dusenga kugira ngo twumve icyo uyu munsi Imana yamushyize ku mutima abwira ubwoko bw'Imana. Mwami Yesu agumugisha mama no kwibwira abandi baduteze amatwi. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Aho uherereye hose bifurije amahoro y'Imana. Dushima Imana uyu munsi kandi yongeye kuduha aya mahirwe yo kugaruka, kandi tugarutse nawe tuvuga Imana. Shimira abantu nagiye mbona comments zanyu, Imana ibaho umugisha ko mufatanyije natwe mu kumva ijambo ryayo. Amazina ni Niyo Muhoza, mama w'umushumba. Ndumva n'ubushize narisobanuye, ndubatse mfite abana 4 n'umugabo umwe. Imana iduha umugisha nanone tuganira ku ijambo ryayo aho muherereye hose impande y'izisi. Urakoze cyane kwibwira abantu, rwose urakoze, kuko nanjye nagiye mbona nyine abantu baragukurikiranye banandika bashimira, nanjye ndabashuhuje kandi nabashimiye. Inshuti zawe nizo zacu, kandi mwebwe mwese mwumva yuko tubakundana mutima mu, kuko ijambo ryarambwiye ngo nta wundi mwenda tukwiye kugira uretse urukundo. Ngo nubwo wakora iki cyose udafite urukundo, niko Pawulo byanditse mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 13, ngo ntacyo byaba bimaze kudafite urukundo. Ngo kuko urukundo rutwikira ibintu byinshi, rutwikira ibyaha byinshi. Mbese urukundo ni ikintu cyiza. Mu mategeko 2 Yesu yavuze yashyizemo n'urukundo. Hariho Imana, kwikunda n'umutima wawe n'ibyawe byose, hakabaho n'urukundo rwo gukunda mugenzi wawe, kandi ngira ngo nta magambo y'Imana. Rero reka dutange dusenga kugira ngo twiyegereze Imana, dushimire Imana, tuyisabe kugira ngo ibane natwe dushoboze. Ntabwo tukiri abacu kugira ngo twigenge, kuko dukiri abacu twavuga ibyacu, hari byinshi dufite twavuga, ariko turasaba kugira ngo Umwuka Wera aze atuhe ibyo dukwiye kubwira ubwoko bwayo,
kuko niwe uzi ibyo uyu munsi wa none buri wese ahari akeneye. Reka twihanganishe abantu bose bagize ibyago, ni ukuri mukomeze kwihangana, ariko mukomeze kureba Yesu, niwe wavuze ngo abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. So nibyo nayo mvuga rero, reka musengere kugira ngo rutangire, utubwire icyo umwuka wera yagushyize ku mutima. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza yawe, tugushimiye ko waturinze, wabanye n'umubyeyi nanjye kandi wabanye nanjye, inshuti n'abavandimwe mwami tugiye kubwira ubu butumwa cyangwa bagiye kumva ubutumwa, turagushimiye ko wabanye nabo kandi wakomeje kubaka. Tugarutse imbere yawe rero, ariko uravuga ngo umuntu wese uvuga Uwiteka ave mu bidatunganye, kandi wibwiye yuko mwana yuko nta cyaha yaba yarakoze ngo yakwisumbuye. Bivuga ngo dushobora kuba twararebye tugacumura, tukava mu buntu bwawe. Tubabarire, tugirire neza, amaraso ya Yesu Kristo tweze dutunganye, kugira ngo duhinduke ibikoresho bizima byandi ukunda gukoresha, mu izina rya Yesu Kristo. Mubyeyi umuhe imbaraga, umubyeyi umuhe ihishurirwa, umubyeyi mwuka wera mubemo, kandi abandi na kandi amuhishurire, uko niwe mufasha wacu, nawe duhishurira ibihishe mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo tubimenyeshe abandi. Mwuka wera mushoboze, kandi mwuka wera muyobore, buri kintu cyose agiye kuvuga naba ari we muhindura itiyo y'ibyo ugiye kuvuga, awe atitangira navuge nkawe, ahubwo Imana ivugire muri we mu izina rya Yesu Kristo. Kuko na Yesu ajyaga avuga ngo ntago ari njyewe ngo aya magambo si ayanjye, ahubwo n'aya Data. Ndasenze kugira ngo nawe rero amagambo agiye kuvuga nabaye, ahubwo abe aya Data wa twese wo mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo. Nyemerera mwami amavuta yamubeho, manura amavuta yawe kugira ngo iri jambo ryawe mwami rigire ubushobozi n'imbaraga ku buzima bw'abana b'abantu. Abatarakwizera bakwizera, abatarakumenya bakumenye, abashaka amashimwe bayabone, imirimo n'ibitangaza bikoreke mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'umwijima zihunge, ibitangaza bikoreke muri iri jambo. Buri wese uzaryumva azumve ko hari ubushobozi mu ijambo ry'Imana. Ku ijambo ry'Imana ni ijambo rimara umubabaro, ni ijambo rimara inyota, ni ijambo rimara inzara, ni ijambo ridushyiramo ibyiringiro, ni ijambo ridusubizamo kukwizigira mu izina rya Yesu Kristo. Reka ijambo agiye gutambutsa mwami rimurikira abantu bose. Urakoze Yesu kugiye kudufasha, kandi ukaba ugiye kubana natwe. Abazibe bazibuke, ibirema bigende, abadwayi bakire, indwara zose y'abadwaye mu izina rya Yesu Kristo. Uko waduhaye ngo tuzasengera abadwayi bakire, ndasenze kugira ngo abadwayi bazakire mu izina kubwira ijambo bazabumbise cyangwa bazaba bababwiye mu izina rya Yesu Kristo. Bana natwe kandi dushoboze, mubyeyi umuhe imbaraga, umuhe ubushobozi bwo kuvuga ashize amanga, nuko Petero acyuzuzwa mwuka wera yasohotse abwira ubwoko bwawe 3,000 birakizwa, bukeye wongeraho abandi 5,000 birakizwa mu izina rya Yesu Kristo. Umusaruro uraboneka, kuko be careful igitekerezo yagize cyangwa ibyiringiro n'icyifuzo bafite, nuko abantu baba maso kandi bakumva ubutumwa bagakizwa, tukazabana mu bwami bw'Imana. Wongera bakizwa kuri be careful, abari abantu bigize ibyigenge bagarukira Uwiteka, abari abantu bumvaga iby'Imana ni nk'ibintu by'ibipingi, Uwiteka uyu munsi wa none bafate miri mu izina rya Yesu kubw'ijambo ryawe. Ndabakugomororeye bose, imitima yabo mwami uyikuremo akarahebye cyangwa umutima wo kwinangira mu izina rya Yesu Kristo, ahubwo ube itaka rizima. Matwi yabo yazibure, niba bibihurihuri mu izina, matwi yabo rwose yumve kandi yumvire, maso yabo arebe kandi yitegereze, kuko mwami warabivuze mu Matayo 13 yuko ngo impamvu batumva niba narebe nuko bareba nibitegereze. Ubaye kwitegereza no kumva banumvire. Niko dusenze tuguha karibu n'ikaze Imana n'Umwana n'Umwuka Wera, biciye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Ikaze kuri Big Afro TV. Turagusaba kugira ngo n'ubundi utambutse ijambo ry'Imana nk'uko Umwuka Wera arimo kukuyobora. Amen. Amen. Urakoze cyane muri Data Eric. Imana n'umwijuru umugisha cyane. Kandi urakoze kubwo isengesho senze ryiza ry'imbaraga kuri Uwiteka yerekereje amavuta n'imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye kuganira ku magambo atari menshi, amagambo agiye kuba matoya, ariko kandi ntabwo navuga ngo ni matoya. Ni matoya, ahubwo atari make. Amagambo atari make, atari mato,
amagambo atari maremare. Yandi magambo mu buryo bwa kimuntu ashobora kugaragara ko ari matoya cyangwa ari make, mu buryo bwo mu mwuka ni maremare. Amen. Aha, urakoze cyane, Imana igumisha. Rwose ukunda kuyungurura ibintu ukumva biguye neza. Imana igumisha. Nagufasha, urakoze cyane. Tujya kuganira ku magambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel. Turasoma mu gice cyaho cya mbere duhereye ku murongo wa mbere tugarukire ku murongo w'8. Yesu ashimwe cyane. Amen. Daniel igice cya mbere titire y'amagambo iravuga ngo Imana iha umugisha Daniel na bagenzi be. Haleluya. Amen. Hanyuma dusomye umurongo wa mbere haravuga ngo mu mwaka wa 3 Yehoyakimu umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Nebukadinezari umwami w'i Babuloni yateye Yerusalemu arahagota. 2. Uwiteka Imana amugabiza Yehoyakimu umwami w'Abayuda hamwe n'ibintu bimwe byo mu nzu y'Imana, abijyana mu gihugu cy'Ishinari mu rusengero rw'Imana ye, maze abishyira mu nzu y'ububiko bwayo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Uzo ko tugiye gusoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku wa 8. Ariko muri uyu murongo wa mbere n'uwa kabiri Daniel igice cya mbere dusomye ukuntu umwami Yehoyakimu yatewe n'umwami Nebukadinezari w'i Babuloni. Umwami Nebukadinezari ari mu bami bagiye bakomera cyane birivugaho, bagize icyubahiro gikomeye n'igitinyiro kidasanzwe. Hanyuma rero yateye uyu mwami Yehoyakimu. Yehoyakimu uyu yari umwami w'Abayuda. Hanyuma Nebukadinezari ateye uyu mwami ngo Uwiteka Imana ku murongo wa 2 amugabiza Yehoyakimu umwami w'Abayuda. Ni ukuvuga ngo Imana ubwayo niyo yagabije uyu mwami Yehoyakimu ariwe mwami w'Abayuda, yamugabije Nebukadinezari umwami w'i Babuloni wari wamuteye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amen. Rimwe na rimwe twakwibaza ngo mbese ibintu byose bijya bitugeraho nuko ari Satani waturwanije, noneho wenda bikarangiza adutsinze bigatuma ibintu bitugeraho. Ahangaha ijambo ry'Imana atubwiye ngo Uwiteka Imana ubwe niwe wagabije Yehoyakimu uyu mwami w'Abayuda, amugabiza Nebukadinezari, ndetse anamutwarana ngo n'ibintu ngo byari hehe, byari mu bubiko bw'inzu y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Impamvu rero uyu mwami Imana ubwayo niyo yamugabije mu maboko ya Nebukadinezari twavuga ko ari ukubera iki? Iyo dusoma ibitabo bibanza ba Ezekiyeli, tugasoma ibitabo bya ba Yesaya, ba Yeremiya, tugenda tubona mu buryo hari ukuntu abantu bagiye bava mu mategeko y'Imana, cyangwa se mu Imana yarabategetse gukora bakagenda bo babivamo bakikorera ibindi, cyane cyane bagakurikira izindi mana. Mu bintu Imana yanga urunuka ni ugufata icyubahiro cyayo ugasanga wayihaye ikindi kintu, ugasanga wavuye ku Mana wagiye mu bigirwamana. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu byagiye bitera ingaruka zirimo n'ibingibi byo gutuma Imana ishobora kukugabiza mu maboko y'umwanzi. Haleluya. Ikakugabiza umwanzi ari uko utitwaye nk'uko yabishaka. Yarangiza waterwa aho kugira ngo utize imbaraga utsinde, ahubwo ikakure kugatsindwa ikakugabiza uwaguteye. Kubera ko hari ukuntu wagenze ugatambikira ku masezerano wari waragiranye nayo, cyangwa ugatambikira ku nshingano wagombaga gukora. Uyu mwami rero nawe watewe na Nebukadinezari, Uwiteka Imana niwe wamugabije Nebukadinezari. Reka dukomeze n'umurongo waho wa 3. Nuko umwami ategeka Ashipenazi umutware w'inkone ze kuzana abana b'abasore bamwe bo mu Bisirayeli bo mu muryango w'umwami n'ab'imfura n'abandi batagira inenge, ahubwo b'abanyaburanga b'abahanga mu by'ubwenge bwose, bajijuka mu byo kumenya
b'ingenzuzi mu by'ubwenge kandi batinyuka guhagarara mu nzu y'umwami kugira ngo abigishe ubwenge bw'Abakaludaya n'ururimi rwabo. Ni ukuvuga ngo mu bintu banyaze uyu mwami Yehoyakimu nk'uko twarimo tuvuga, habayemo n'abantu. Ni ukuvuga ngo Imana imaze kumugabiza amaboko ya Nebukadinezari wari wamuteye, hagendeyemo n'ibintu noneho n'abantu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Noneho muri abo bantu hari harimo abasore bari bakiri batoya. Abo basore umwami abitegereje abona ni beza, ngo ni abasore bari bafite uburanga ngo kandi bafite ubwenge. Ashaka ko rero babigisha zimwe ku ndimi z'i Babuloni. Yesu ashimwe cyane. Aba bana ni ukuvuga ngo bari bajyanyweho iminyago. Ni ukuvuga ngo intambara nyuma y'uko ibaye, umwami wo mu gihugu cyabo agatsindwa, hanyuma uwabateye agatwara n'ibintu. Ni ukuvuga ngo yari abanyaze, yarabajyanyeho iminyago. Hanyuma dusomye ku murongo wa 5, ni umwami abategekera igaburo ry'iminsi yose rivuye ku byo kurya by'umwami n'umusa wa vino umwami yamagaho, kandi ngo babarere imyaka 3 nishira babone guhagarara imbere y'umwami. Haleluya. Ni ukuvuga ngo aba basore bajyanywe ari iminyago, ariko bageze i Babuloni umwami arabakunda kugera ku rwego rw'uko yavuze ngo bajye babaha ku byo kurya bye, nibarangiza babahe n'ibyo kunywa byiwe. Ariko mwumva ukuntu y'Imana yaguha agaciro ukuntu bigenda. Ntabwo yitaye ngo ni abanyagano, ni abantu avanyiriya aho yari yateye, ni impunzi mu yandi magambo, ahubwo yahise abakunda kugera ku rwego rw'uko batanarya n'ibiciriritse cyangwa batanarya wenda no kubyo batware cyangwa ibisonga by'umwami, ahubwo bajya ku by'umwami nyirizina, bakajya ku byo kurya bye, bakanywa ku byo kunywa bye mpaka imyaka 3, bakazongera kubazanira umwami. Urumva no myaka 3 bari kuba biyongeyeho no ku myaka bakuze kuruta uko babajyanye. Hanyuma kuko babonaga mu bwenge, yumvaga ko ku myaka 3 hari ukundi kuntu noneho bazaba bisumbuyeho kuruta uko yari yabajyanye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Igihe cyose umuntu ari mu mwuka w'Imana cyangwa iteka Imana kwishimira, aho ugeze hose ashobora kubakugabiza naho ntacyo waba uri cyo, ugasanga uri kuboneraho abandi baburiye. Kuko Uwiteka Imana yagushyizeho favor. Kuko Uwiteka Imana ukuboko kwe kuri ku buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo abasore umwami yabakunze atari ko wavuga ngo hari ni ibindi bintu by'ikirenga runaka, ariko umwami yabakunze gusa kubera Imana. Haleluya. Kubera ubwiza bw'Imana bwari kuri bo, ahita abakunda atanamarana n'igihe nabo nta bintu byinshi yari yakabamenya kuko urumva ari bwakibatwara, ariko kubera ko Imana yari muri bo, byase bimutera kubakunda, ahita anategeka ibintu by'ikirenga kuri bo bigomba guhita bitangira gukorwa bageze i Babuloni. Haleluya. Amen. Hanyuma dusomye umurongo wa 6 aratubwira ngo muri abo bana b'Abayuda harimo Daniyeli na Hananiya na Mishayeli na Azariya. Haleluya. Aya ni ukuvuga ngo ni amazina bakuye iwabo i Buyuda, ariko iyo dukomeje gusoma cyane dusanga ari baje guhindurwa amazina. Habamo ba Beluteshazari, ba Meshaki, Sadraka na Abedinego. Haleluya. Amen. Aba bana rero ni ukuvuga ngo ubwo bari abasore 4, Daniyeli na bagenzi be. Hanyuma 7 katubwira ngo nuko uwo mutware w'inkone abahimba amazina. Daniyeli amwita Beluteshazari, na Hananiya amwita Sadraka, na Mishayeli amwita Meshaki, na Azariya amwita Abedinego. Ibyo nari maze kuvuga ko ari amazina dusomye hejuru, ni amazina bakoreshaga iwabo i Buyuda, ariko amaze kugera i Babuloni bahindurirwa amazina kuri umurongo wa 7 nk'uko tubisomye. Uwari Daniyeli ahinduka Beluteshazari, uwari Hananiya bamwita Sadraka, uwari Mishayeli bamwita Meshaki,
na Azariya bamwita Abedenego. Hanyuma ku 8 ariho tugiye kuba tugarukiye. Ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyamburisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Haleluya. Amen. Ngo Daniyeli agambirira mu mutima we kutiyandurisha ibyo kurya by'ubwami. Ushobora kwibaza ati se kuki ijambo ritubwiye ngo ni ukutiyandurisha? Umwami arabakunze, amaze kubakunda ategetse ko ibyo kurya bye ari byo babagaburira, ibyo kunywa bye ari byo babaha bakanywa, kandi bo bararenga ngo bagambirira kutiyandurisha ibyo kurya. Kuki byari ukwiyanduza? Kuki bo batabibonye nk'iby'agaciro ari ibiryo by'umwami? Umwami wari ufite igitinyiro n'icyubahiro, umwami wavugaga ijambo rikagenda uko arivuze, umwami wakomeye ndetse akagera kure, akavuga ngo ngiye ibyo kurya byanjye mube kuri aba basore, ibyo kunywa byanjye mube kuri aba basore, mubarere bamere neza, bamara imyaka 3 mubaha ibyo kurya bihagije, mubakorera buri kimwe, iyo myaka nishira mubazana imbere yanjye. Ariko kuri 8 ijambo rikabitubwiye ngo ahubwo babana bo ngo bagambirira kutiyandurisha ibyo biryo. Yesu atugirire neza. Wakwibaza se ibyo biryo byari byanduye se? None se kuki bagambiriye kutiyandurisha? Kuki ariyo mvugo bakoresheje ngo ni kutiyandurisha? Bivuze mu yandi magambo ngo ni ibiryo by'umwami, ni ibyo kunywa by'umwami ariko byanduye. Yesu atugire neza cyane. Wakwibaza tuse byari byanduye gute? Nuko bitekaga ku mwanda se? Nuko byatekwaga n'abantu se wenda batazi guteka cyangwa bakora ibintu babivuruguta badasobanukiwe? Wakwibaza uti ni ukubera iki? Aba basore bamaze kugera muri iki gihugu cy'i Babuloni, bagiye kwitegereza, basanga ko ibyo kurya by'umwami birasa neza, ni ibyo ubona bishimishije, ni ibyo ureba ko ukabona biteye apeti. Ariko bagiye kureba basanga babanza kubiterekerera ibigirwamana by'i Babuloni, noneho bamara kubiterekereraho kuri ibyo bigirwamana, babanje kubikoreraho imihango, bagahita babizanira abantu bakabona kurya. Abasore bagiye kureba basanga iwabo i Buyuda ibyo bintu ntabwo bigeze babikora. Nta yindi mihango babanzaga gukora uretse gushima Imana, bamara gushimira Imana icyo kurya ibahaye bakirira. Bagiye kubona babona ahandi hari indi mihango babanza gukorera ku byo kurya ndetse n'ibyo kunywa, noneho bakabona kubizanira umuntu ngo abone kubifata. Abahungu bitegereje baravuga ngo nubwo ari ibiryo byiza, turazibona n'inkoko zikaranze kizungu, turazibona hariho mayoneze, turabibona amasarade, reka sinakubwira ibintu birakomeye. Ariko kuko babanza kubikoreraho imihango ku zindi mana tutazi, twebwe ibyo ngibyo kuri twebwe biranduye ndetse byaduhumanya. None kubw'iyo mpamvu aho kugira ngo dusuzuguze Imana yacu twamenye, dutangire kurya ibyo kurya byaterekereweho babanje guhonga mu maboko y'izindi mana tutazi, twebwe ibyo biryo icyiza turi bubireke. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Mbese habugaruye amaso nyuma yo wakwibaza ngo ni iki naretse kubera Imana? Ni iki kintu wavuga ngo koko iki nakiretse ku bwa Kristo, nubwo cyari cyiza, nubwo nanjye cyari kimbereye, nubwo nanjye cyankorera nk'abandi, ariko ndakiretse kubw'uko namenye Kristo, kubwa Kristo uri muri jyewe, kuko iki kintu wakireba nabi, kuko iki kintu kitamunezeza, nanjye ndakireka kubwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Aba bahungu ngo bagambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami. Hari ibintu byinshi bijya biza tukabona ni byiza. Pawulo arangije waravuga ngo ibyarindamu ngo byatubereye igihombo, ngo ndetse tubireba nk'amase, ngo kubwo kumenya Kristo. Kubwo kumenya agaciro ka Kristo uri muri wowe, ugasanga igiciro afite muri wowe ni cyinshi kurenza ibyo ngibyo ubona byarindamu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ushobora kureba ugasanga nawe ushobora kugira ibintu winjiramo, ukinjira mu bwesikoro, ukinjira mu buraya, ukinjira mu bujura se,
hari abantu bacuruza ibiyobyabwenge ugasanga abantu barakize, ugasanga abantu bubatse ama etaje, abantu bagenda mu modoka zihenze, abantu barambara imyenda y'igiciro cyinshi, ariko ibyo bintu batunze ahantu babikura ni mu mwijima. Nawe ugasanga ubwo bwenge bakoresha urabufite, nawe ugasanga gucuruza ibiyobyabwenge wabishobora. Ndetse no kubona ababikugezaho ngo nawe ukore iyo bizinesi wababona. Si uko udafite ubwenge, ariko ukavuga ngo kubera Kristo ndi bwemere njye duke njyame kare nk'uko abaririmbyi yaririmbye, nemere nkodeshe simbe muri ayo mataje yego nk'abandi, ntacyo nkomeze nkodeshe kugera igihe Imana izampera iyanjye, ariko birimo gukirana. Hari abantu usanga bajya mu buraya, ugasanga iminsi 2 rwose umuntu yarakize, ugasanga abana bariga mu bigo bihenze, ugasanga asambana n'abantu bakomeye bamwe amafaranga menshi n'abasitari, nawe wamubona uri aho ngaho ufite imyenda 2 ukajya uvuga ngo abandi mugeye Imana ntabwo inzi, ugiye mbona ngo no kwisi mu buzima ntacyo bumariye, umubona ukabona umuntu uri mu rwego rwo hejuru arisiga amavuta ahenze arasa neza, arahinduranya imyenda ihenze reka ibintu bikomeye, nawe ukajyaho ukajya ubyanga Imana ntabikuzi. Nyamara biriya wifuza ukarara udasinziriye, icyakwereka habikuru ukareba amajoro arara. Mu yandi magambo bo bamere nk'uko Pawulo yari ameze hano mu Bafilipi ibice 3:7, handi uvuze ngo nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose bitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Iyo ni ijambo ry'Imana. Amen. Imana igumugisha cyane data. Nkunda cyane ko uba ufite ijambo muri wowe kandi utarinda kubanza kujya gushakisha. Haleluya. Ijambo ry'Imana niyo ntwaro. Haleluya. Abantu benshi usanga tubikereza, umuntu akagira ngo kugira Imana nuko aba azi gusenga cyane akamara amasaha menshi, cyangwa akagenda atwara Bibiliya abantu bose bakayibona, cyangwa akagira ngo Imana iri mu bahanuzi gusa nibo bareba nibo berekwa, ariko Imana iri mu ijambo ryayo. Iyo ufite ijambo ry'Imana muri wowe urumva ufite Imana ubwayo yicaye muri wowe, kandi umuntu umeze gutyo ni we Satani atinya gusa. Abandi bose kubuhanura cyane ntabwo Satani abitinya. Oya rwose. Ntabwo kuburirimba cyane ukageza hejuru ariyo tuma gutinya. Abo boy nararirimba, n'abandi barakidube bararirimba, Bruce Melody bararirimba, n'abasaza benshi. Ariko umuntu ufite ijambo ry'Imana uwo muntu Satani aramutinya. Ni nayo mpamvu igihe yageragezaga Yesu avuye mu masengesho y'iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa, ntabwo Yesu yavuze ngo reka mbanze nsenge ngo hanyuma nze tuvugane. Haleluya. Ntabwo yavuze ngo banze akanya gato ngo mbanze nsome muri Mariko ngo ndebe uko handitse, cyangwa muri Daniel nk'uko tusomye, ahubwo Yesu niwe jambo n'ijambo ryari muri we. Niyo mpamvu yajyaga amubwira ngo handitswe ngo. Haleluya. Imana igumugisha cyane, kandi natwe twese twumvireho n'abandi ijambo ribe muri twe, ntitwarisigaze mu mpapuro, kuko ijambo riri mu mpapuro ntabwo Satani aritinya, ntabwo icyo rinavuze rwose. Ujya no kureba ushobora gusanga arizi kukurusha, kuko ibyo tuvuga imimerere y'Imana, tuvuga ijuru, tuvuga inzira z'Imana yabibayemo. Azi ijuru ko risa yarahabaye, azi imikorere y'Imana n'inzira ijya mu ijuru kuturusha kuko yabibayemo. Niyo mpamvu itazi n'ijambo kugusha biramworohera. Nta nubwo ushobora gukizwa biragoye. No gukizwa biragoye udafite ijambo. Urabona kuko mama urabona nko muri Luka ibice nka muri Luka 18:12 hagaragaza muri ziriya imbuto yahuye n'umwako ikumva ijambo ry'Imana, ariko iryo jambo ry'Imana mu kanya gato ngo Satani akaza akarimukura ngo kugira ngo abigende gute, ngo kugira ngo adakizwa. Hari ukuntu wenda abantu bagira ngo ni ukubeshyeka mabasomeye kugira ngo nawe ukomeze urambabarire mbahasomereho gakeya. Ijambo ry'Imana ni ikintu ntushobora gukizwa. Luka 8:12 avuga ngo izo mu nzira abo nibo bumva ijambo, hanyuma umwanzi akaza agakura ijambo mu mitima yabo
ngo kugira ngo bigende gute rero. Abo bantu babafashe igihe bakaryumva pe, baragerageza bakaryumva, uzabona mu masengero baryumva. Ariko noneho nubwo baryumvise, Satani ahagaze ku rugi. Ikintu abakora kugira ngo rero badakizwa, kugira ngo mbese bamere nk'aho baze gukora ubusa, dore ngiki, kugira ngo batizera ngo bakizwe. Kandi ntabwo mu ijoro hazagira umuntu akijijwe. Biva kugira ngo ukizwe nuko ufite ijambo ry'Imana. Kandi icyo ijambo ry'Imana rikubwiye akaba ari cyo ukora, apana kurishyira mu mutwe gusa, uyiboroke gusa kugira ngo wemeze abantu. No, icyo Imana ikubwiye akaba ari cyo ukora. Niyo uvuze ngo gira urukundo ukarugira, niyo uvuze kugira kwihangana ukagira kwihangana, niyo uvuze gufasha ukagira gufashanya, niyo uvuze kugwa neza ukagwa neza, niyo uvuze kubabarira ukababarira. Muri andi magambo, nk'umwanzi wawe urumva akaza kugusaba ibyo kurya ukabiba, kuko nyine uzi ijambo ry'Imana ukabisohoza. Ariko uzasanga bamwe basengera abanzi bawe ngo bapfe, uzasanga bamwe bavuga ngo njyewe ngo Imana yavuze ngo nkunda bankunda nkunda bankunda bashaka n'uti nibo bazambona. Hari umupasiteri umwe nabyumvise abyigisha abantu bagakoma amashyi ngo ntangere niba Imana ivuga yuko ikunda bayikunda, urumva sije bakunda ngo njye ntabwo nshishwa gukunda abanzi banjye, bakoma amashyi bavuza induru. Babawe iyo baba bazi yuko yavuze yuko ngo nutababarira umugenzi wawe wandi ugukoreye icyaha cyose, ngo nawe ntabwo data wo mu ijuru azakubabarira. Erega wibuke hari umuntu umwe wigeze avuga ngo yandika mu kamera nakabonye yarakanditse, aravuga ngo gukizwa ntabwo ari ukuba kure y'icyaha, ahubwo gukizwa ni ukuba ahantu hakorerwa ibyaha kandi ntubikore. Nka Loti. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo uzagaragaza urukundo kuko uri mu bantu bagukunda gusa. None se n'abapagani siko bamera, umuntu ahurira n'abandi mu kabari, yari afite gahunda yo kunywa icupa rimwe akaza kuhava anyweye 8, undi amubwira ngo baguhe, undi amubwira ngo baguhe, ukabona barakundana. Ugasanga indaya zitoye umurongo zigiye gutega zose, ni ikigurupe, ni abantu babasangira amatabi, ukabona barakundana. Twebwe rero urukundo Imana itubwira ntabwo ari mwene, twebwe urukundo Imana itubwira ni urwo gukunda n'ahandi ubona bidashoboka. Ugakunda nta muntu ubona ugoye, ugakunda wa wundi uzasuhuza akimyoza, kandi nta kintu gusa ntabwo wagukunda, ntabwo umujyamo, nakubona arakwimyoje, ukabona araciriye, cyangwa wajya kubona ukabona uramuvugishije arakwihoreye. Bituvuga twagiye tubibona biriho rwose, umuntu akakwihorera pe, nta n'icyo ibyo byose kugira ngo ubimenye, kugira ngo ubone umuntu umusuhuje akagucira kandi n'ejo ukongera ukamusuhuza kandi ari gucira, kugira ngo umenye yuko ukwiye kubyihanganira, ni uko wasinyije ijambo ry'Imana ngo hahirwa abafite kwihangana. Si byo se? Muri kuko kwihangana nibyo bitera kunesha. Uzanesha. Uzakunesha ikintu rero utagiyemo ngo ubanze ukigerageze. Biraza kugira ngo ujyemo, ugomba kujyamo nyine ukagerageza ukareba koko kwihangana gutera kunesha. Kuko wa muntu azagera gutya abone rimwe kabiri gatatu ukomeje umusuhuza, agera avuga atari kwe umuntu mwangira ubusa. Ese ujye kubona ari kuvuga ururimi rutava yari kavuze, ese noneho ubona aratomoye, ese ujye kubona ubona atangiye guseka. Ariko nuko wezi gute yo kwihangana, nawe uvuga ngo mureke muba muri abantu. Rega abantu bararushe, harimo umuntu wumva yuko kuba yakwicecekera niyonge kuvuga n'abantu akanga kavuye n'iki, urumva atavuga ngo ni ubukristo cyangwa nimba utashaka kwera wakumva abantu abanze abashize, kuvuga ngo nje nibabariye abantu. Kwibabarira abantu bitandukanye no kubabarira abantu. Kwibabarira abantu kuvuga ngo nje akubona hariya kumva ntaga kuriho nta nicyo mupfana, nta amenye ibye nawe umenye ibyawe. Ariko umukristo ntabwo akwiye kwibabarira abantu, ahubwo akwiriye kubabarira abantu, urumva akababarira kugera ku rwego nawe umucira mu maso avuga ngo nawe Imana ikubaye kuko nawe iri juru tuvuga ntabwo ari iry'amagambo. Ijuru ni ukurikorera, kandi kurikorera usabwa kunyura muri ibyo byose. Arabagutera amabuye ukarugira n'ahadashoboka, kwihangana ukakugira aho bigoye, ugakizwa ahantu ubona haruhije gukirizwa. Ni uko nguko inzira ijya mu ijuru imeze, kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo ni inzira ifunganye. Impamvu ifunganye ni uko ibyo bintu biragoye. Niyo mpamvu uzasanga umuntu avuga ngo jyewe nibabarira iki abantu, ndashaka kwimenya, nta muntu nshaka akanyinjirira mu buzima, nanjye nawe nshaka kumenya ibye. Ariko uko siko gukira. Ikibabaje n'abakristo barabikora,
basi yaba ari ababisi babikora utegereza kwera imbuto kugira ngo abo wa muntu ahinduke kubera bo ariko bavuga se ngo mwibabarire ubundi we nawe mutandukaniye wundi ukijijwe n'udakijijwe n'indobo impamvu rero uko gukora kwe kugira itandukaniro ari nayo mpamvu Yesu yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo yabivuze kuko ashaka ko hari ibintu tugaragaraho bitandukanye n'undi muntu w'umupagani. Yo Imana iguha umugisha. Reka tubanze tunywa amazi abadukurikiranye rero turagaruka ko iminota ibaye 34 turongera tugaruke. Ndagira mbabwiye ngo turashaka kujya dukora ibiganiro bimeze nk'aho bibara iminota 30 kugira ngo bishobore kuba byafasha abantu bose bari kutwumva. Reka nsabe n'umubyeyi n'undi amere nk'aho agera ku musozo ku kiganiro arimo atambutsa kugira ngo tubanze tunywe amazi turagaruka. Imana ibamugisha. Imana y'amujuru umugisha cyane. Ndumva tunavuze byinshi. Umunyarwanda yavuze ngo havugwa byinshi hakumva beneyo. Haleluya. Birongera avuga ngo ijambo rimwe ku munyabwenge ngo rirahagije. Ntabwo ngo dusate n'umwanya muremure nk'uko uvuga. Amagambo abiri ashobora gutuma umunyabwenge yumva kandi akamwubaka. Reka nsoze mbabwira ngo tugire kugambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami. Reka mvuge ngo ibyera byose samata naho ibintu wabona byakungura ariko bikakungura ari bizakurimbuza, bikakungura ari bizatuma ubura ubugingo bw'iteka, bikakungura ari bizatuma iherezo ryawe rizabakurira gusa. Bireke jya duke byame kare ukore ibyo ngibyo ubona bigendanye n'imbaraga zawe. Imana iguha ibyo wakoze hanyuma uwo mugisha umunezererwe uko uri buhoro buhoro nibwo rugendo kugera aho Imana izagenda ikuzamura. Ariko ukora ibintu bitunganye n'umutima wawe ukakubwira ngo ndatuje, nta mutima ucira urubanza, nta bintu numva bimbwira ngo ibintu mfite birimo ubukumpanya cyangwa amacerenga, ahubwo ndera ukumva unyuzwe n'ukuri, ukumva unejejwe no kuba mu buzima bwinshi. Imana icyubahiro. Shalom shalom. Uwiteka Imana abambere umuti. Amen amen. Reka tugusaba n'utange nimero kugira ngo umuntu wese ushobora gukenera kugira ngo akuvugishe bizamworohere kugira ngo muvugane. Washaka inama se wakumva hari ikindi kintu twaganira cyangwa tukunguranaho mu ijambo, waba akeneye isengesho se by'umwihariko ku cyifuzo runaka, turahari. Mu by'urugendo tugenda dufatanya twese hakakuzanira ibyo tugereranya. Hanyuma nimero yanjye ni akamenyetso ko guteranya 256 7 8 Shalom. Imana ibamugisha. Urakoze nawe. Imana igumugisha. Nundi reka dushime n'abandi bose badutegeze amatwi kandi tubasaba kugira mukore subscribe, musharingira ibi biganiro bigere ku bantu hirya no hino kugira ngo umwami wacu Yesu Kristo aze namufite urwitwazo. Kuko yaravuze ngo nimumara kugera ku mpera y'isi, Matayo 10, ngo niho umwana w'umuntu azaza. Kandi uwo mwana w'umuntu yavugaga niwe wivugaga. Bivuga kugira ngo Yesu aze, niba mushaka kugira ngo Yesu aze aturuhure ibi bintu bituboshye intambara mubona ziriho, ibintu by'ibyago byose muri kubona n'ubukene n'ingorane, nuko tukwiye gutwara ubutumwa vuba vuba Yesu akaza twigira mu ijuru, kuko niho yaduteguriye amazi meza amaso yacu atarabona. Imana ibamugisha. Mwavuganaga ni Eric, ikiganiro nakagaruka. Amen.